ikaze mwese twakurikiye ahangaha kuri Legacy TV tukaba twaje mu muhango w'isherekeza cyangwa se gushyingura umubyeyi wacu ari we Maneke cyangwa se Jacqueline. Uyu munsi turi kumwe n'umukobwa navuga ko ari umwana we, ndakeka Maneke yari umubyeyi nko kuri we. Mwatangira mwibye abakurikiye ahangaha kuri Legacy TV. Murakoze, nitwa Umwarosine Belize, naje muri no muhango gusezera umubyeyi wacu Ingabire Jacqueline. Ese Ingabire Jacqueline cyangwa se Maneke yari nk'iki kuri we? Yari nk'umubyeyi wanje, navuga ko yari nk'umubyeyi wanje wa kabiri uko yambaye hafi, yambereye umuntu mwiza, yari umubyeyi wanje muri makeya. Nk'iki umwibukiro yigeze agufasha nko mu bwana bwawe aho ababyeyi batakubereye? Nkiri umwana niga muri primaire, nigaga ahantu kure, najyaga yari afite resitora, najyaga ngenda saa sita akaba ariho ndya, akangaburira, nkajya kumusura, anshakira abantu bandirira amashuri muri segonderi yose. Urumva yaramfashije cyane. Ni ukuvuga ngo amashuri bize segonderi cyangwa se umuntu wakurihiye ni Maneke abifashije kugira ngo bibashe kugerwaho? Yego, niwe wamunshakiye kugira ngo bibashe kugerwaho. So Maneke se avuka n'umubyeyi wawe, nta mubyeyi wawe bavukana? Oya, nta mubyeyi banjye bavukana. Yagufashije gutyo gusa yakubonye? Yarambonye gutya yaramfashe, nta mubyeyi wanjye bavukana. So Maneke muri ibihe bye bya nyuma twavuga ko aribwo yatangiye kumenyekana cyane. Mbere na mbere ubona inkuru y'uburwayi bwe kuri wowe ubwawe byakiriye cyangwa se wabifashe ute? Narababaye cyane, ariko numvaga ko atagiye kugenda, numvaga ko wenda azakira. Ndavuga ati reka musengere, ariko ntabwo numvaga ko azitaba Imana, numvaga yuko ibyo ari byo byose azakira. Rangira rero numvishe yuko yitabye Imana, ndababara cyane, kubyakira byarangoraga ko nibwo yagitangira kuzamuka akunzwe, abantu bose bamukunda, ari umuntu mwiza. Numva ntabwo bibaho nyine, numva ndi kurota, numva nasubiza ibinyuma. So twese ubwo ku cyumweru nibwo twagiye kuba tubona inkuru y'incamugongo ivuga ko umubyeyi wacu Maneke yitabye Imana. Yakeka iyi nkuru yaragusanze ku ishuri ryawe, ukimara kuyibona byo kuri wowe wumvise ari byo cyangwa se wabifashe ute muri make? Nararize cyane, ndababara, numvaga nyine ko yari arwaye ari byo, ariko bitagakwiye kuba nyine. Sinzi ukuntu nabyumvaga, byancanze, nashaka kumva amakuru abyerekeyeho, nuko nyine. Ntabwo wigeze ujya kuryama, ntabwo wigeze ugira inzozi zimuganishaho ntakintu ziganisha kuri Maneke? Uretse agahinda nagize, ntabwo ndajya, wenda nk'ubu ngubu tumuseze nabibonye yuko koko ari byo, ariko sinzi, wenda inzozi ziraza kuza simbizi, ariko ntabwo zigeze ziza. Ubu se ni nk'iki cy'ingenzi uretse kuba yarakuriye amashuri byagufasha kugira ngo akurire amashuri no kuba yarakureze muri ubwo buryo? Ikindi kintu wamwibukiraho ni nk'ikihe muri rusange? Namwibukira ukuntu yari azi kubana neza n'abantu, yahoraga aseka, yakundaga gusenga, yari umuntu mwiza, atagira ibintu bikomeye, akunda abantu. Ni byinshi namwibukiraho cyane. So ni nk'uwuhe murage noneho wavuga cyangwa se wabwira abantu Maneke abashe gusigira muri ubuzima dusigayemo? N'ubuzima dusigayemo ni inama yangiriye, umurage, amashuri, kuba yaratumye ngera aha ngaha ngeze ku mashuri. Ubundi ubuzima bwose nembukesha aha ngeze hose, nembukesha ko iyo batari we ntarabonye uko nirihira ngo nige nkomeze kwiga, nshobora no ku ishuri nararivuyemo. Urumva niwe wahaye ahazaza hanjye aha nyine umurongo. So ni nk'iki wumva rero wazakora mu byo Maneke abashe gutaha adakoze? Icyo wumva uzabyita kwesa ikivi mu ki? Icyo wumva uzakora atagezeho nk'iki ubona atagezeho? Nko kusa ikivi munsi w'ikinata, ntabwo navuga ngo hari byinshi atagezeho kuri njye, wenda sinzi gahunda ziwe, ariko njye nzamufatiraho nk'icyitegererezo. Nanjye wenda ninjiraho ngera mbone nk'umuntu wo mu muryango we nawe bigoye, nawe mbe namurihirira cyangwa namufasha kugira ngo nabashe kwiga neza, nyine niture neza yangiriye. Kubera ko wenda yitabye Imana tutanaherukana ngo menye gahunda z'uko zimeze, ariko njyewe nibyo ngibyo mba numva nakora, kureba nawe basi nkazamwitura cyangwa nkareba n'undi mbikorera ibyo yankoreye.
so ubutumwa watanga bwa nyuma ari gusoza iki kiganiro cyangwa bwihumure cyangwa se ubundi butandukanye kuko cyangwa se gutamana kwa Maneke nk'ubu ubutumwa nyine dukomeze kwihangana, dukomeze kusikiva muke, tumufateho urugero, tumusabire, dukomeze nyine gufata mu mugongo umuryango wiwe, ibyo ngibyo, kandi aheza ni mu ijuru. so mwakoze cyane. Murakoze. Imana ikomeze. ngira ngo tugeze mu kanya nanone ko dushyiraho indabo, reka nka pasiteri umwanya tuyobore, hanyuma abo mu muryango begera hafi nk'uko nabibabwiye, tumara kugira iki gikorwa twegera hanze kugira ngo n'abandi babone ko binjiye. Murakoze. Izi ndabo muvuga ubundi ni nk'umukungugu, mu gihe rero ubona nko mu gihe umuntu afata umukungugu akagenda ari wo umuntu agenda ashyiraho, ariko tunogerane uyu ni umukungugu. Rero Bibiliya iravuga ngo umubiri wacu wavuye mu itaka kandi n'ubundi wongeye gusubira mu itaka, mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, amen.
hano agiye kuruhukira Ingabire. Umubiri we ni ahangaha rero ugiye kuruhukira, ugiye gusinzira igihe gito cyane wenda tutazi. Ari inyanja abo yamize, inyamaswa ariho zatwaye, ngo impanda y'Uwiteka nivugira hariya. Yesu amanukanye n'abamarayika biwe, ngo muri uwo munsi ngo abantu bose aho basinzira bazazuka. Aha rero nubwo abanye twari tuva mu kanya turi mu rusengero, Ingabire rero ni hano rero yanga kugira ngo aruhukire hano muri aka karere ka Musanze. Ubwo rero nta kintu dutegereje ni umuzuko. Murakoze cyane. Reka rero muri kano kanya kasenge, hanyuma ibindi byose birakurikiraho nyuma kandi utekavugisha. Mana Data wa twese wo mu ijuru, Imana ikiranuka, Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Imana yaduhaye amahoro muri Yesu Kristo, kandi Yesu niwe nzira, niwe kuri n'ubugingo, mwami Imana yacu. Ngwishimiye mwami w'abami kubw'inshuti, abavandimwe, ndetse mwami Imana n'aba hafi ya Ingabire. Twongeye mwami Imana kumurikira tugeze hano mwami Imana y'ijuru. Uwiteka agiye kuruhukira hano, ni icyitegererezo cya buri umwe wese mwami Imana ujya ufite umwuka wo kubaho n'umwuka w'ubuzima. Mana yacu yo mu ijuru rero urakoze mu kuri. Reka rero muri kano kanya bwa gahunda se zihari uhabe Imana yacu kubw'ijambo ryawe ryo kuvugirwa ahangaha mu mwanya ahangaha. Data wa twese rito cyane, Data wa twese ni ukuri mwirigiye kutwibutsa bino bihe turimo mwami Imana. Urakoze rero Yesu, tugushimira ko turinze n'ubundi n'ibiri imbere byose mwami Imana wahari kubiyobora, mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane, Imana iho umugisha.